mbaha ikaze njye nitwa Abdul Bronze ariko sindi njyenyine ndi kumwe na Happy birthday to you. It's my Happy birthday to you. Oya, ejo nababwiye kuri mu gikoni impamvu utaje muri show uri mu gikoni ntibamenye ibyo ari byo iki ni iki navugaga sasa ikaze cyane urakoze cyane na kintu kishimisha nk'umunsi w'amavuko umunsi wavutseho umunsi wawuzaho umwaka ndishimira imana yanjye undi mwaka kubaho n'umwaka mushya n'umwaka ni Claire mushya ubwo nyine abantu bakiri kumbana mu byatambutse no it's new Claire ngubu ndishimye cyane kubera akaba ari by'agaciro bronze kuri kuvuga nk'umuntu mukuru kandi wavutse uragaye kuvuga koko baby bavuga bigiye kandi arya ngo ni nya nya afibi sasa umayiro nyuzi ubonye ute harakonje sisi ukuntu byagenze uyu munsi acyamuje muri kuko kugagira Okay. Since kuno byagenze ako twumva nkonje muri ngewe. Ubimeze neza ariko. Umeze neza. Cyane. Uko ni ukwezi kwawe? Ni ukwezi kwanjye. Yego. Umbese ubaba muzi cyo mvuga. Arya wavutse ni ugura cyangwa baramuremera? Baramugurira si umwana urakora. Ubu byumva hari nugeza tubeshye ihene yokeje. Ashaka abantu bo kuri flash uyu munsi rero kweri yavutse muze kuza kumfasha nyabuneka. Tumwiteho cyane. Oya turaza kwibabwira. Turaza kwibabwira. Mwebwe mubanze mwegeranye izo gift ndaza kubabwirira rimwe muhita ko muzoherereza rimwe isabukuru y'amavuko rero kuri Claire abawe bagusaga bagusigasire bakube hafi bize kugenda neza